ikindi kintu uzabona bazakora muri iryo joro, bagenda ahantu bambaye amamasike, kumwe ubona bashushanyije abana hano ku mpanga, bagenda bahereza n'abana utuntu tw'utugifti ngo bagende bashira urugo ku rundi. Hari igihe uzajya gusohoka ukabona bashize gifti ku rugo rwawe, cyangwa se umuntu akuzaniye iyo gifti. Nshuti yanjye, mu rwego rwo kugira ngo atabona ko yenda hano abirabura, buryo umwirabura nta n'umwirabura, fata iyo gifti uyifate, namara kurenga uyijugunye kure. Niba na ngombwa umubwira ngo yitereke hariya ntuyikoreho, bibaye byiza ntiwayikoraho. Ikindi murakoze cyane kuri Kabagema TV, turagarutse. Ngewe muri kumwe ni Kabagema Isaie Dieudonné, tugarutse tuje kuganira ku kirere. Muri uku kwezi muzi ko hari kuba ibintu bigiye bitandukanye. Turi mu kwezi ko kuramya ibigirwamana cyangwa kuramya satani ku mugaragaro. Kubera iki mvuze iri jambo ngo ni mu kwezi ko kuramya satani ku mugaragaro? Muzi ko turi mu kwezi ko ku itariki 31 baziziza umunsi mukuru wa Halloween. Ku bantu basanzwe bankurikira kuri Kabagema TV, muzi ko twabasobanuriye ibigendanye na Halloween. Byagiye bituruka mu bihugu by'Uburayi bigeze muri Amerika. Muzi ko abantu bigera muri Amerika bimukanye nabyo, ndetse muri Canada byahereye aho bita muri Toronto. Aho muri Toronto niho byaje kubera. Abakurikirana Kabagema TV muraza kubireba. Kubera iki ntari buze kujya muri byinshi, rero tukaba tugiye kuganira ngo ni ukubera iki twaje kuvumbura ko muri uku kwezi cyangwa se ukwezi kwa 10 muri rusange habamo ibirori bitatu tugiye kugenda tubabwira. Muzi ko ku itariki 13 hari kuwa mbere w'ibyumweru bibiri bishize, hari ku munsi wa mbere uwo bita ngo Thanksgiving. Thanksgiving ni umunsi wo gushimira cyangwa se ni umunsi w'umuganura ku bantu hano muri Canada, cyangwa se ku bantu baba mu bihugu bibamo snow, cyangwa muri ibi bihugu bibamo igihe cya summer na winter. Yari umunsi wa Thanksgiving, ariko buri wese yaherezaga buri wese kado. Uwo munsi mukuru ukaba warabanzirizaga ukwezi kwa 11 unateguriza Halloween izaba kuri tariki 31. Ikindi cya kabiri kizaba muri uku kwezi ni iki? Ku itariki 31 nkuko ndi kubibabwira, hazaba icyo bita Halloween nyirizina. Noneho buke mu gitondo ari ku itariki ya mbere bizihiza abatagatifu. Kumva ibyo bintu ukuntu ari ibintu bitatu mugomba kwirinda. Kuri Thanksgiving ibintu byagiye bibaho nuko hagiye habaho gutanga impano zitandukanye, abantu bakagenda bazakira, abantu bifurizanya Thanksgiving, n'abandi bakagenda bifurizanya besi kugira, ariko muri rusange aba ari igihe cyo kugaragaza umusaruro muri rusange, kuko iyo habayeho Thanksgiving haba harimo kugaragaza bimwe mu byasaruwe, cyangwa se muri bimwe mu musaruro uri kugenda ugaragara. Ari naho muri Thanksgiving bagaragaza bimwe mu bihaza. Niba mwaragiye mubibona abantu muri Canada, abantu bari muri Amerika, mwagiye kumubona ko hari ahantu henshi bagiye batangira gushira ibihaza ku mazu, bahita batangira kudekora ibya Halloween. Urumva ko ni umwaka wo gutangira wo kugaburira cyangwa se w'impano nyinshi. Ikindi gikurikiraho muri uku kwezi hagaragaraho guhaha cyane ibyo kurya, aho uzajya usanga ibyo kurya hirya no hino. Reka tugere rero kuri iyo ngingo ya kabiri igendanye na Halloween igikomeje nyirizina. Nujya mu masoko, mu mashopu manini, amatoya, ayoroheje, ahantu hose, ahantu batangira ibintu, ku mazu muri rusange, abantu benshi urahasanga ibintu by'ibitako bya Halloween. Halloween ugiye kuzajya ujya no mu bintu, no mu hantu hahurira abantu benshi bakora ibirori, uhasange hari ibintu bita kujya, hari ibintu hano bajya bakora by'abanyakanada. Usanga hari ukuntu hari nk'amazu bubaka, cyangwa se ahantu hakorerwa ibirori bubakamo ibintu bimeze nko gusura ibigendanye na Halloween, ku buryo nigeze mbona Loki yabikozeho ikiganiro ngo yahuye n'amavampire. Yarabeshyaga, ahubwo biriya yagiye gusura ahantu muri uku kwezi, bari gusura ahantu hateye ubwoba, cyangwa se abazungu bo hano barabidekora ku buryo bafata inzu, hari ibizu byateguriwe mu guteguramo ibirori, bakagenda bacamo ibyumba, noneho bakagenda bashiramo utuntu tw'uduhanga duteye ubwoba, bagashiramo abantu bari kubaga abandi, bagashiramo abantu bari kurya abantu, bagashiramo ibintu bimeze
nk'amagini bita bigukanga, bagakoresha n'amajwi bestaye ku buryo hasohoka n'amajwi ateye ubwoba. Ni nabyo nabonye Rocky ariko ngenda asobanura ngo yageze ngo abantu ngo ikuzimu, ngo ahantu ngo abanga amavampaya. Nibyo bintu yagiye gusura bimeze nka festival bagenda bagasura, na hano birahaba. Ngiye nagiyeyo narabisuye, nuko nguko biteye ubwoba ku bantu batemenyereye, ushobora no kurwara umutima. So nukuvuga rero ngo ku itariki 31 bizagenda gute? Hazabaho gutanga impano zitandukanye, harimo amabombo, hazabaho gusura ahantu hagiye hatandukanye, harimo ibyo bidekorasiyo baba barashushanyije. Ikigutangaje uzajya usanga insengero za hano zose ziriho ayo madekorasiyo. Ikindi kintu kizakwereka ko kuri iyi Thanksgiving kuri iyi Halloween uzajya usanga ngiye narayibonye umwaka washize, ku nsengero za hano baba bashizeho za nyamacoma ku buryo abantu baba bari gutambuka babahereza ibiryo. Uzajya usanga hari n'ahantu bagiye bakusanyiriza nko nk'ahantu nk'ama station y'amamodoka, ahantu bafatira amamodoka bahashize ibyo kurya by'ubuntu. Ahantu ku mashopu uzajya usanga bahateretse ibyo kurya by'ama gift for free. Usanga ibyo bintu ari ibintu byo kwitondera. Iyo tuvuze ngo ahantu uzajya usanga ibiryo biri for free, ni umwanya mwiza wo kwitondera. Uku ni ukwezi ko kwizihiza Satani, cyangwa se tariki 31 ni umunsi wo kwizihiza. Turi mu kwezi kwa Shatani, cyangwa ukwezi ko kwizihiza ibigirwamana, cyangwa kwibuka abazimu, guterekera abazimu muri rusange. Abantu bakunda kuvuga kuri Karagima TV yagiye mbigarukaho cyane, mwajya ku biganiro twagiye dukora ubushize, muragenda mubonaho ayo magambo, cyangwa se bimwe mu biganiro nagiye mbikoraho. Uyu munsi rero ngarutse nongera kubivugaho, mbibutsa ko uku kwezi ari ukwezi ko kwizihiza Shitani, cyangwa ukwezi ko kuramya Shitani muri rusange. So ku itariki 31 rero nk'uko ndi kugenda mbibabwira, uzajya usanga hano mu mijyi hari amadekorasiyo, ndetse bazanatera ahantu henshi hano nka downtown bahita batera fireworks ziba zirimo ziratembera ahantu hose mu mujyi, ku buryo baba bazituritsa. N'umuntu wayiteguye mu rugo arayituritsa akayikubita, ku buryo buri wese agenda ayumva. So ikindi rero bavuga ko Halloween muri rusange ngo ari ijoro ryo kujya kwibuka bari abantu, babahereza bimwe mu byo kurya, banabahereza ngo abenshi bahita bajya no kureba bamwe mu bantu bakundaga kera. Urabona hano buri wese bafite umuryango, abantu barapfuye, hari ahantu bagiye kubashyingura. Abenshi bajya no kuhakorera imihango yo kwifatanya n'uwo muntu wabo wapfuye, kugira ngo bamwereke ko bari kumwe nawe, cyangwa kugira ngo bamwereke ko bifatanyije nawe, bityo bakaba banahasiga n'impano zimwe na zimwe zigiye zitandukanye. Usanga ari nko mu buryo bwo guterekera abazimu. Ikindi kintu uzabona bazakora muri iryo joro, bagenda ahantu bambaye amamasike. Kumwe ubona bashushanyije abana hano ku mpanga, bagenda bahereza n'abana utuntu tw'utugifti ngo bagende bashira urugo ku rundi. Hari igihe uzajya gusohoka ukabona bashize gifti ku rugo rwawe, cyangwa se umuntu akuzaniye iyo gifti. Nshuti yanjye, mu rwego rwo kugira ngo atabona ko yenda hano abirabura, buryo umwirabura nta n'umwirabura, fata iyo gifti uyifate, namara kurenga uyijugunye kure. Niba na ngombwa umubwire ngo yitereka hariya ntuyikoreho, bibaye byiza ntiwayikoraho. Ikindi kintu, hano ku ishuri abana bagiye kuzajya babahereza amagifti y'amakado, harimo amabombo atandukanye y'amabara agiye atandukanye. Ari nabwo uzajya ubona ayo magifti nibajya bayatanga, bazajya bayahereza abo bana. Usanga bamwe babahaye n'imyenda muri rusange iriho bya bintu biteye ubwoba, babambika amakasike ateye ubwoba. Ari naho usanga nk'umuntu ufite nk'igare bakaryambika ibintu biteye ubwoba, mu rwego rwo kwizihiza cyangwa gufatanya nabo kwizihiza ari amashitani yabo muri rusange. Nk'uko rero ndi kugenda mbibabwira, iyo bukeye ndi kubica hejuru, ariko ndaza kugenda mbibereka gake gake. Zanabakorera umutambagiro mbibereke hamwe mu hantu bagenda babitaka hano kuri aya mazu, cyangwa se hano muri uno mujyi ntuyemo. Ikindi, iyo bukeye mu gitondo ku isaha y'igitondo aba ari umunsi wo kwizihiza abatagatifu muri Gatolika. Ushobora kwibaza ngo ibintu byose kuki biza biri guhurirana? Babwiye ibintu bitatu. Harimo Thanksgiving, harimo nakwita nk'umuganura ku bantu ba hano. Harimo icyo bita Halloween ku itariki 31, buke mu gitondo ari tariki ya mbere, ari naho bazizihiza abatagatifu. Harya abatagatifu ubwo ni abatagatifu bera cyangwa ni babazimu?
ikindi kiye kiba ni uko muri iryo joro hajya habamo gutamba abantu, habamo gutamba n'abana, habamo gutamba ibitambo. Urumva rero ku bantu baba batabizi ayo mabanga abera hirya ahantu twebwe tuba tutabizi, mu gitondo babyuka bari gufata, ni nk'aho baba bari kuvuga ngo ba bantu bapfuye tubaragije abatagatifu bapfuye nabo muri ubwo buryo, cyangwa urumva ko ni abazimu. Muri Gatolika urumva ko niba baramya ibyo bintu ntago basenga, ntago ari ukuramya kugira ngo bizihize Imana cyangwa bashimangira ukwemera kw'Imana, ahubwo ni ugushimangira abazimu mu bantu. Twebwe tukabifata nko gusenga cyangwa kwizihiza, kumbe turi kubafasha gushimira ibitambo byarawe bitanzwe ku itariki ya 31 kuri Halloween. Ni ibintu nanjye ngenda nsobanukirwa nkiri muri Afurika nari umukatolike, ariko ndi kugenda mbisobanukirwa gake gake. Si umwuka w'Imana wanjemo cyangwa umuntu wabisobanuriye, ahubwo nanjye ubwenge bwanjye buragenda bukabireba bugahita bubihuza ugasanga ari byo muri rusange. Okay, so urumva ko ibyo ni ibintu bigenda bihurirana bihuzwa n'iyi Halloween. Rero nshuti yanjye, rinda abana bawe bareke kujya kurya ziriya bombo, rinda impano zose zagera mu rugo rwawe cyangwa bahereza abana bawe, irinde buri kintu cyose cyateza ibibazo muri rusange, kuko mu gihe wabizana mu rugo iwawe uba ukuriye abazimu bakaza mu wawe. Urumva kuzabasohora nibwo uzajya usanga nawe waramenyereye biriya bintu bya Halloween, wumva nta nicyo bitwaye, cyangwa udashaka no kubisobanukirwa ngo umenye ko ari ibintu bibi cyangwa ari ibintu byangiriza muri rusange. Urukumva ko ari ibintu aba atari ngombwa ko buri muntu wese agenda agafata ayo magift ahantu hagiye hatandukanye. Uzanasanga barimo batanga n'ibiryo by'ubuntu. Maze kugenda nibaza ngo kubera iki ari ahantu henshi batanga ibiryo by'ubuntu, noneho byagira muri uku kwezi bikikuba inshuro nyinshi, hamwe babitanga bitabyiyongera, ari nabyo bitera umuntu ubwoba, ukavuga ngo impano zose ntabwo twakabaye tuzifata, ahubwo twakabaye tuzifata tubanje no gusenga kugira ngo zitadusigira babazimu cyangwa bya bintu biri muri abo bantu twebwe tutazi. Niyo mpamvu tugomba kwitonda, tukareba kure, tukimenya, tukisobanukirwa kugira ngo tutagwa mu mitego tutazi ibyo ari byo. Murumva ko uyu munsi wa 31 ni umunsi, ni nka anniversaire yo kwizihiza Lucifer, cyangwa se kwizihiza amashitani, cyangwa se kwizihiza abadayimoni muri rusange. Urumva ko ikindi kintu ntababwiye ni uko ku itariki ya 31 niwo munsi bahinduraho isaha. Iyo bigeze saa 6 z'ijoro, buri wese abimenye, iyo bigeze saa 6 z'ijoro yo ku itariki ya 31, iyo bigeze saa 6 ni ukuvuga ngo ya saa 6 yisubiramo. Murukumva akana abantu batabizi, ya saa 6 yisubiramo. Sinzi niba abantu baza akakana kuvuga ngo iyo bigeze saa 6 zikaba zimaze kugwamo, nibwo usanga ya saha yongeye tenisubiye saa 6 ikongera ikitangira muri rusange. Urumva ni ibintu bibera ku munsi umwe, bibera ku itariki 31 ku munsi wa Halloween. Mubikurikirane muraza kugenda mubibona. So muri Kabagema TV rero, muziko tubakunda, muziko muri nshuti z'akadasohoka, mujye muduhora hafi, mukore subscribe, mukore share, ndetse mushishikarize n'inshuti n'abavandimwe kujya bakora komanteri kugira ngo niba ari ibiganiro byiza twabagejejeho, niba ari ibyo mwakunze, niba ari ibyo mushaka ko tubaganirizaho bibera hano muri Canada, tukagenda tubibagezaho muri rusange. So murakoze rero cyane, Imana ibahe umugisha kandi bahe byose mwifuza. Bye bye.